ashirwa Hillside Schools Matimba cyongeye kubaha ikaze ku isoko y'ubumenyi. Babyeyi mwese mufite abana bagejeje igihe cyo gutangira amashuri, tubahaye ikaze mu kigo cyacu. Abaturuka mu ntara banyura mu mujyi wa Kigali kandi nta mpamvu yo kujya Nyagatare, kuko byose muzajya mubikorera igikono muri etaje yo hejuru ya Rwanda Form. Tubafitiye amashami akurikira: HEC, MEC ndetse na REC. Abifuza ubumenyi ngiro kandi namwe tubahishiye byinshi, imyuga itandukanye harimo gusudira, kudoda ndetse n'ibindi byinshi. Ku bindi bisobanuro hamagara 0788 30 35 16. Ikigo Hillside Schools Matimba giherereye mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Matimba, ni haruguru ya gare ya Matimba. Hillside Schools Matimba, invest in education.